Inshuti bavandimwe mumeze mute? Mwongeye kwirirwa muraho murakomeye. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu bigeze nko muri bitandatu nuramuka ubibonye ku mukobwa urimo urarambagiza muri iyo minsi. Umukobwa urimo urakunda muri iyo minsi, uzirinde kumugira umugore kubera yuko kimwe muri bino bintu bitandatu nubibona ku mukobwa urimo urakunda, urimo urarambagiza muri iyo minsi, uzirinde kumugira umugore w'ubuzima bwawe. Kubera yuko abagabo benshi mwa kino gihe bicwa no kwisanga barashatse nabi, bicwa no kwisanga bararongoye nabi, bicwa no gusanga bafite ibibazo bigiye bitandukanye biterwa n'urugo rwabo, biterwa n'uko babanye nabo bashakanye. Niyo mpamvu rero nuramuka ubonye ikintu kimwe muri bino bitandatu ngiye kukubwira, ukabibona ku mukobwa urimo urakunda, ukabibona ku mukobwa urimo urarambagiza muri iyo minsi, uzirengagize. Ntuzigere utekereza na rimwe kumugira umugore kubera yuko waba ugiye kwiroga ubuzima bwawe bwose uzabaho kuri ino si. Ibyo rero akenshi sosiyete ikunda kuhisha abagabo benshi, ugasanga byisha abagabo benshi beza bakarongoye abagore beza, bakarongoye abandi bakobwa beza, kubera yuko abakobwa beza barahari bujuje ibisabwa byose, bujuje indangagaciro zo kuba umugore, bujuje indangagaciro zo kuba umubyeyi mwiza. Niyo mpamvu rero sosiyete ikunda guhisha abagabo ngo ntibabimenye, ikarangira byisha abagabo benshi. Ubundi abagabo ikibica ntabwo bicwa na bagenzi babo, ntabwo babangamirwa na bagenzi babo, ahubwo bicwa n'abagore babana bahisemo kubana. Babangamirwa mu buzima bwabo bwose, bagahora bababaye ku mitima yabo. Kubera iki? Kubera abagore bashatse, kubera ko abagore bashatse barongoye nabi. Akenshi uzabwira umugabo ati uwo muntu si mwiza, ariko kubera ko urukundo amukunda agomba ko bizahinduka. Hari igihe ukunda umuntu atagukunda, ukicara uzi neza yuko ngo nimumarana igihe runaka mukorera ibintu byiza, mwitaho umushimisha, ngo nawe azamura. Umukobwa ntabwo bibaho. Umukobwa utagukunda ntabwo ashobora kugukunda. Umukobwa utagukunda bisubiyemo ntabwo ashobora kuzagukunda. Nubwo wamuha isi yose ukayishyira mu biganza bye, nubwo wamuha ibya mirenge, ntabwo ashobora kugukunda. Niyo mpamvu rero kimwe mwa bino bintu bitandatu nubibona ku mukobwa urimo urakunda muri iyo minsi, nubwo yaba agukunda cyangwa se atagukunda, nubwo yaba arimo arakwihishamo kubeshya gushuka, uzamugendere kure, uzamwirinde, ntuzamugire umugore habe na rimwe, kubera yuko uwo mukobwa azaba abayeho kubundi ubuzima bwe butari ubuzima bwawe. Niyo mpamvu rero tugomba kwitonda mu gihe duhisemo kujya kurambagiza umukobwa. Uzagira umugore mu buzima bwawe. Ibyo bintu rero bitandatu nubibona ku mukobwa urimo urakunda, uzamwirengagiza, ntuzigere na rimwe utekereza kumugira umugore. Icyo kintu rero cya mbere, uyu munsi nahisemo kubabwira ikintu kimwe, ubwo tuzakomeza tuganira n'ibindi mu minsi iri imbere, ariko uyu munsi reka turebere ku kintu kimwe cyonyine. Nukibona ku mukobwa urimo urarambagiza, umukobwa urimo urakunda muri iyo minsi, ntuzigere umugira umugore kubera yuko ibi bintu biba ari ibintu bibi cyane. Uba ugiye guhitamo umugore muzabana, uba ugiye guhitamo umufasha muzabana ubuzima bwawe, umufasha uzakubyarira abana, uzakubyarira famiye, kandi buriya famiye ni ikintu gikomeye cyane. Uzirinde kubaho n'umuryango wawe utishimye, kuko n'ubundi bizarangira wishwe n'agahinda k'umutima. Kubera ko akenshi murabona ko kuri iyi si ingo nyinshi zirasenyuka, mukibaza impamvu, mukibaza ati saba abantu ko bakundanaga, abantu ko twabonaga bameze neza bigenze bite? Ni uko umwe muri bo bafite cya kintu kimwe yirengagije ku wundi. Niyo mpamvu rero nujya guhitamo umukobwa uzagira umugore, uzitegereze neza, uzarebe ibintu bitandatu niba nta na kimwe afite. Nubona ko nta na kimwe afite, uzajya wafata umwanzuro, ariko nubona ko hari na kimwe yenda kugira, ni ukurinda kwinginze, uzamugendere kure, ushaka undi, kubera ko abakobwa barahari benshi beza bujuje indangagaciro. Icyo kintu cya mbere rero uyu munsi nifuje ko tuganiraho ni ikintu bita attentionability. Attentionability ni kwa kundi umukobwa aba yarabaswe n'imbuga nkoranyambaga, ukumva ko agomba kubaho afite attention z'abantu benshi, ukumva ko agomba kubaho nk'icyamamare. Wa muntu uhora ku mbuga nkoranyambaga, wa muntu uhora kuri internet, akumva ko buri uko asohotse agomba kwifotoza agapositinga, buri uko ageze mu rugo agomba kwifotoza agapositinga, buri uko ari kwitera makeup agomba kwifata video agatera kuri Snapchat, agashyira kuri TikTok. Akumva ko ubuzima bwe bwose bushingiye ku mbuga nkoranyambaga, akumva ko nta munsi warangira adapositinze, akumva ko nta munsi warangira atagiyemo muri comment ngo arebe se abagize attention ni bande, abalayikinze ni bande, ese bari kumuvugaho iki, amagambo meza ari kugenda abwirwa kuri social media bimeze bite. Uwo mukobwa ntuzabona afite iyo ngeso. Nubona umukobwa wabazwe na rubanda nyamwinshi, akumva yuko yabazwe no kuba yagira attention ya rubanda, akumva ko agomba kuba afite attention y'abantu benshi kuri iyi si. Niyo mpamvu buriya nuramuka ukunze umukobwa umeze gutyo, ukamukunda kuko byanyabyo, ariko ukabona abayeho nk'umuntu ukeneye attention nyinshi y'abantu bagize isi,
ikoze inshuti yanjye ndakwinginze uwo mukobwa uzamugendere kure, kubera ko uyu mukobwa ibintu byose uzamukorera, ibyiza byose uzamukorera, icyo ari cyo cyose gihenze, yaba ari amafaranga yaba ari iki, uzamugenera, uzamuha, uzamukorera, ntabwo byarusha imbaga nyamwinshi mukurikira on social medias, imbaga nyamwinshi muvugaho, imbaga nyamwinshi likinga, imbaga nyamwinshi muganiriza utugambo twiza on social media. Niyo mpamvu rero nta kintu na kimwe ushobora kumukorera cyamuhaza kiruta imbaga nyamwinshi imukurikirana, kubera ko ibintu byose akorera muri social media biba biri class. Agaragaza iteka ryose, yigaragaza yambaye neza, yigaragaza yasohokeye ahantu heza, yigaragaza arimo akora ibintu bidasanzwe. Niyo mpamvu umukobwa nk'uwo nguwo, nusanga ukunda umukobwa nk'uwo nguwo, umwanya munini ibintu bye byose bikorera online, yigaragaza ashaka attention y'abantu ba online, uwo muntu muzamugendere kure, kubera yuko igihe cyose muzabana azaba ari wa muntu uhora on social media, akumva ko internet atayibura n'isegonda na rimwe, kubera yuko aba yumva akeneye kubona za attention ya magambo meza abwirwa on social media, mu ma comments, za approaching za hato na hato, za likes. Ibyo rero nibyo bimwica, akumva yuko nta kindi kintu cy'ingenzi mu buzima bwe uretse kubona attention y'abo bantu benshi, akirengagiza ko akeneye attention ya shiriwe, ariko shiriwe ni umuntu umwe, shiriwe ntabwo yakora ibintu abo bantu bose bari gukora. Niyo mpamvu rero buriya nta gaciro bufite imbere ye, umeze nk'aho umuntu akoresha gusa, akoresha nk'inzira kugira ngo agere hahandi akeneye attention y'abantu benshi. Niyo mpamvu rero uzirinde uyu mukobwa, uzamwirinde kumugira umugore w'ubuzima bwawe bwose, ugasanga ntakeneye attention yawe nkashiriwe, ahubwo abakeneye attention ya mbaga nyinshi imukurikira ku mbuga nkoranyambaga zose buri munsi, kubera ko ni wa mukobwa uhora uposting utuntu twose from A to Z, from Monday to Sunday. Ni wa muntu uhora ushyiraho utuntu tugiye dutandukanye, kandi akenshi attention bahabwa ku mbuga nkoranyambaga ntaho ziba zihuriye n'izimuhereza. Niyo mpamvu rero nta na kimwe wakora kugira ngo umuhaze, kubera ko abahazwa na byinshi abonera hariya hantu. Umukobwa abonye utuye kumva ko agomba kubaho yemeza abantu, agomba kubaho yemeza abamukurikirana, agomba kubaho yemeza abantu, kubera yuko aba yumva yuko ari igitangaza, ari umukobwa mwiza, kubera amagambo abwirwa, kubera amagambo abwirwa in the comments, kubera amalike agenda ahabwa, kubera aba followers, utuntu nk'utwo ngutwo digital. Akumva yuko agomba kubaho ubuzima bw'uri digital, akumva yuko atakagombye kuba umugore wujuje indangagaciro, ahubwo agomba kuba ari wa mugore ukora kuri social media yemeza abantu attention nyinshi cyane, akumva ko ari hazikeneye, agomba kubaho yemeza abantu. Uwo mukobwa inshuti yanjye ndakwinginze uzamugendere kuri kuriho, nuko nta mugabo wabasha guhaza ibyifuzo by'uwo mukobwa, kubera yuko abafite byinshi abonera hariya, abafite byinshi bimukururira hariya, abafite ibyishimo byinshi akura hariya kuruta ibyishimo wowe umuhereza bya buri munsi. Niyo mpamvu uzasanga umukobwa ubayeho gutyo, kumva ko akantu kose akora ka buri munsi akagaragaza, aho wamusohokanye arahagaragaje, aho yisohokanye arahagaragaje, ahari n'inshuti ze arahagaragaje, ibyo bari yarabigaragaje, everything. Kumva ko akantu kose yisanzemo agomba kwita kugapostinga, agashyira hanze, kugira ngo ya attention yifuza akunda kuruta ibindi byose bigaragara. Aho rero niho usanga wowe umugabo ntabwo urwana n'abagabo bagenzi bawe ngo ubashe ubatsinde, ngo umwegukane, ahubwo uba ugiye gutakaza imbaraga nyinshi urwana n'isi nzima, uhangana n'isi nzima imukurikirana, kandi nta mugabo ufite izo mbaraga zo kurwana n'isi nzima, zo guhangana n'isi nzima kugira ngo ubashe umugire uwawe gusa. Ibyo rero kugira ngo ubyirinde, nuramuka ubimubonyeho uzamugendere kure, uzirinde kumugira umugore w'ubuzima bwawe. Akenshi uwo mukobwa ntabwo aba agukunda. Uzirinde rero gushaka kurongora umukobwa nk'uwo nguwo utagukunda, kubera yuko ntabwo bishoboka umukobwa utagukunda ngo bizagere aho agukunda, kirazira kikazira. Nubwo wamuha isi yose aka kanya, ntabwo ashobora kugukunda. Akenshi uwo mukobwa utagukunda aba yifitiye undi musore akunda, bya bindi mwita ngo ni udusore, za mvugo z'iyi minsi. Ugasanga uri umugabo mwiza ugomba kubaka umuryango ugakomera, ariko ugasanga kubera yuko agukeneyeho ibintu runaka, agukeneyeho amafaranga, imitungo cyangwa se ibindi, akakujijisha kwereka yuko agukunda, ariko mu gihe uzi neza ko atagukunda ntukamwihoneho, kuko nta kintu na kimwe ushobora kuzamukorera ngo birangire agukunze. Ni nayo mpamvu azanaguca inyuma ntabigireho ikibazo, kubera yuko abaguciye inyuma ku muntu yumva ufitiye amarangamutima. Abakobwa benshi bakoreshwa n'amarangamutima, mu gihe rero atagukunda akaba agiye kuguca inyuma ku muntu akunda, nta kosa yishinja, nta kibazo yumva we aba yakoze, akenshi kubera yuko aba akurikiye ibyishimo bye kuruta icyubahiro akugomba.
uzisanga ukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo umwigarurire, nubwo yagaruka kose n'ubundi ntabwo aba agukunda. Ukoresha imbaraga nyinshi, icyubahiro cyawe ukagitakaza kugira ngo ubashe neza abantu ngo umugore nashatse, umukobwa nkundana nawe ararenze, ameze neza, ni mwiza, akorera imbaga nyamwinshi, ariko ni njye wamutsindiye. Uba wibeshya ko wamutsindiye ariko ntabwo uba waramutsindiye. Uyu ni umuntu uba waramutsindiye ku buryo umunsi ku munsi ashobora kumubona nta n'icyo atanze, nta kiguzi atanze, ahubwo akagukoresha wowe nk'ikiraro cyangwa se umuhanda umugezayo bitamuvunnye. Niyo mpamvu rero buriya ushobora gutakaza amafaranga menshi, ariko uzirinde gutakaza imbaraga, icyubahiro cyawe, ubumuntu bwawe, ubuzima bwawe, kubera ko amafaranga aragenda ndakaza. Amafaranga urayakorera, ejo n'ejo bundi wakorera n'andi akaza, ariko buriya imbaraga wazitaye, ubumuntu waba utakaje, indangagaciro zawe zatakaye. Ni cyo kintu gikomeye cyane kugarura. Biragoye cyane kugarura indangagaciro zawe, icyubahiro cyawe, imbaraga zawe wataye ku mukobwa nk'uwo nguwo. Ariko amafaranga aragenda andi akaza, urayakorera andi akaza. Niyo mpamvu rero buriya nuramuka ubibonye hakiri kare, uzamureka agende, ibyo atwaye abitwaye, ariko urinde icyubahiro cyawe n'indangagaciro zawe. Ibyo bintu turi kubibabwira nk'abagabo, si uko turi kubangisha abo muri gukunda, kubera ko iyo ukunze umuntu urimo uramukunda kuko urimo urakoreshwa n'amarangamutima, ariko you have to pay attention. Mu gihe wumva uko gahunda ari ukumugira umugore, ni ukurinda kwinginza uzabyeyi, kubera yuko uzicuza impamvu utumvishije inama yanjye, uzicuza impamvu wahisemo uwo mwanzuro, waba warabyumvishije. Akenshi sosiyete ntabwo ikikubwiza ukuri, akenshi sosiyete iragushuka igakumvisha yuko ukunda umuntu urenze, ukunda umuntu mwiza, ukunda umukobwa w'icyamamare, ariko buriya iyo udatekereje ejo hazaza hawe, ushinduka waraguye mu manga ikomeye, ushinduka warahuye n'ibibazo bikomeye cyane, ushinduka warubatse umuryango mu buryo bubi budashimishije. Niyo mpamvu rero buriya aho kugira ngo uzicuze inyuma, wemere ubabare uyu munsi, umwikuremo, ushaka undi ubona yuko yujuje indangagaciro zo kuba umugore, umufasha, umubyeyi. Rero nshuti zanjye, tuzirinde kubaho nk'abantu bameze nk'abari guhangana n'abandi, kandi abo muhangana utabasha kubabasha habe na gato. Ntabwo ushobora guhangana n'isi yose imukurikira hariya ku mbuga nkoranyambaga. Niyo mpamvu rero ntuzasanga ukundana cyangwa se ugiye kurongora umukobwa nk'uwo nguwo umeze gutyo, uba ukeneye attention y'abantu bose bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga. Uzamwirinde, kubera yuko urwo rugamba ugiye kuzishoramo ntabwo ushobora kuzarutsinda habe na gato. Ntabwo umuntu umwe agomba guhangana n'isi, ahubwo isi niyo igomba guhangana n'umuntu umwe. Niyo mpamvu rero umukobwa aba ahanzwe amaso n'isi yose ibimureba, imubwira amagambo meza, imukurikirana umunsi ku munsi, nibyo aba yarahisemo, ntabwo aba yarahisemo umugabo we. Niyo mpamvu rero buriya ntabwo ashobora kuba agukunda, ashobora kuba anagukunda, ariko buriya agahinda kazakwica nshuti yanjye, agahinda kazakwica, kuko amagambo abwirwa hariya, amaso amukurikira hariya, yonyine ashobora kugushuka ugakora ikintu kitakagombye gukora nk'umugabo. Niyo mpamvu rero buriya uzirinde gushaka umukobwa nk'uyu nguyu, uzirinde kumushaka kumugira umugore, kubera yuko ntabwo ari wa mugore uzafokasinga ku muryango, arera abana, mwubakana umuryango, kirazira kikaziririza. Umukobwa nk'uwo nguwo rero uba ugoye ku munsi yakisanga ku mbuga nkoranyambaga, yagaragaza utuntu twose, yavuga ibyo ashaka, yakitwara uko ashaka ku mbuga nkoranyambaga, akumva ko ariyo attention akeneye kuruta attention y'umugabo we. Uwo mukobwa rwose uzamwirengagiza, uzamureka agende. Inshuti bavandimwe rero, abagabo bose bari kunyuka, n'abakobwa bose ngo mumeze gutya, kirazira kikaziririza. Uzirinde ibi bintu, kubera yuko byatuma utakaza umugabo mwiza wagukundaga, uzatuma utakarizwa icyizere ku muntu wagukundaga, kubera yuko ibintu ukora, niba ubikora ubizi kirazira kikaziririza, uzabyirinde ubireke. Niba wanabikora utabizi, uzabyirinde ubireke, kubera yuko ni ibintu bishobora gutuma ubura umugabo mwiza, umugabo ukomeye. Akenshi ibintu uzahurira nabyo muri social media, umugabo uzahurira nawe muri social media, akenshi azaba agukeneyeho ibintu bigiye bitandukanye. Ushobora kugira amahirwe akaba agukeneyeho umuryango mwiza mukabana, ariko buriya 99% y'abantu bakwaprocinga hariya ni uko baba babona attention yuko uba ubasabwaho, uba wumva yuko ari ba bantu bagukurikirana, ari ba bantu bagushyigikira mu byo ukora bya buri munsi, yaba ari ukigaragaza ubwiza, kubera yuko buri munsi uba ubagezaho update z'uko umeze, uko wabyutse, uko wiriwe, aho wasohokeye, ibyo wariye, uri kubyibuha, uri kunanuka, wambaye neza, wambaye ipantaro, wambaye agakanzu, imisatsi wayihinduye, look everyday ubereka look yawe. Niyo mpamvu buriya bazaba bagushakaho ibintu bigiye bitandukanye, kuko ntabwo azaba ari umwe,
azaba ari isi yose iri gukurikira. Niyo mpamvu rero na management y'ubuzima bwawe izakugora kubera yuko uba ukenewe n'abantu benshi kubera uko wigaragaza. Niyo mpamvu rero buriya nta mwanya ushobora kuzabona umukunzi wawe, nta attention ushobora kuzabona umukunzi wawe kubera yuko uba umufata nk'umuntu uri aho ngaho gusa, kubera yuko mu gihe umukunda, mu gihe umwubaha, mu gihe wiyubahisha nawe ntabwo ushobora kujya wigaragaza buri munsi mu mbuga nkoranyambaga. Niyo mpamvu rero buriya mu gihe uzi neza yuko ugomba kuzubaka, mu gihe uba uzi neza yuko ugomba kubaho ubuzima bushimwa na benshi, bushimwa n'ababyeyi babo, bushimwa na famille wabayemo, uzirengagiza kujya werekana everything on social media. Uzirinde icyo kintu kubera yuko buriya gituma n'ugukunda wese agukekaho ibintu byinshi. Niyo mpamvu rero bavandimwe bagabo basore muri kunyumva, umukobwa muzabonaho iki kintu cya attention addict, akumva yuko akeneye attention y'imbaga nyamwinshi, kumva ko akeneye abamuvugaho neza, akeneye abantu bamukurikirana ku mbuga nkoranyambaga, akeneye abantu bashyigikira uko yigaragaza, akeneye abantu babamubwira amagambo menshi. Uwo mukobwa uzamwirinde kubera yuko uwo mukobwa ntabwo ashobora kuzagufata neza, ntabwo ashoboye kuzakwitaho nk'umugabo we, ntabwo ashoboye kuzakurerera abana neza, ntabwo ashoboye kuzafatanya nawe kubaka urugo neza nk'uko babyifuzaga. Akenshi azaba atakaza umwanya wo munini kuri izo attention aba akeneye ku mbuga nkoranyambaga. Niyo mpamvu rero iki kintu nuramuka ukimubonyeho, ndakwinginze nshuti yanjye, ntuzamugire umugore. N'umukobwa uzi ko abigira, agerageza bigabanye, ugenda bivaho burundu, kuko ntabwo ari ikintu cyiza kubaho wifuza attention y'imbaga nyamwinshi. Kubaho wifuza attention y'imbaga nyamwinshi ntabwo ari byiza, ni ibintu bishukika, biba bimeze nk'ibintu nk'uko wabaswe n'ibiyobyabwenge, kubivaho biragorana. Niyo mpamvu rero buriya n'uwaguhindura wese byamugora, byamutwara imbaraga nyinshi ziruta amafaranga yagutakajeho. Niyo mpamvu rero iki kintu nuramuka ukimubonyeho uzamugendere kure. Murakoze cyane rero, uyu munsi twahisemo kuvuga kuri iki kintu kimwe, ariko ndiza nashidikanya mu kanya cyangwa se ubutaha turakomeza tuvuga no ku kindi cya kabiri n'icya gatatu n'icya kane. Uyu munsi ni pati ya mbere yo kuba nahisemo kuvuga iki kintu kimwe. Ejo nzasohora pati ya kabiri nsobanura ku kindi kintu cya kabiri, ejo bundi nsohore part 3, part 4, part 5 until part 6. Ni ibintu rero bigeze nko muri bitandatu tuzarebera hamwe. Uyu munsi twarebye kuri iki ngicyo cya mbere, ari nacyo gishegeshe benshi, nubwo ibindi nabyo bihari byashinguye benshi, ariko buriya iki nacyo ni kimwe mu kintu gikomeye cyane ugomba kwirinda. Ugomba gukurikirana ukareba kuko niba umukobwa ukunda atagifite. Iyo atagifite rero ndakwinginze uwo mukobwa ntuzamuhora ubusa, ariko mu gihe ubona ko agifite uzamwirinde, uzamugendere kure. Uyu munsi rero nahisemo gusohora iyi part 1, next time hari na part 2, 3, 4, 5 kugeza kuri 6, kubera yuko ni ibintu nabateguriye muri rusange. Ni ibiganiro bigiye bitandukanye bigeze nko muri bitandatu, buri kiganiro gifite subtitle, subheading line. Uyu munsi twavuze kuri attention addict, kubaho wumva yuko ukeneye attention, ukeneye abantu bagukurikirana benshi ku mbuga nkoranyambaga, ukumva ko ugomba kubaho uri icyamamare, wemeza abantu, wemeza for everything and for nothing, nta kintu ufite, ariko ukumva yuko ugomba kubaho wemeza, ugaragaza buri kintu cyose uhoramo cya buri munsi, ukigaragaza imiterere yawe, ukagaragaza imyambarire ya buri munsi, ukumva yuko ukeneye abantu benshi bagukurikira, abantu benshi bakuvuga neza, abantu benshi bagutaka kubera ubwiza bwawe. Nubaho rero muri ubwo buzima ukumva yuko ukeneye kuzagira umugabo mwiza, bizakugora wa mukobwa we. Niyo mpamvu rero namwe bagabo iki kintu muzacyiteho, muzabona umukobwa umeze gutya uzamugendere kure. Uyu munsi rero twahisemo kuganira kuri icyo ngicyo, isaha ku yindi, umunsi ku wundi. Ushobora kubona indi part 2 ivuga ku kindi kintu cya kabiri, undi munsi ushobora kubona part 3 ivuga ku kintu cya gatatu, kugeza turangije ibintu nababwiye bigeze nko muri bitandatu. Murakoze, mukomeze kudusapotinga, mukomeze gukanda subscribe, share, musharinge ku inshuti yawe wumva ko wifuriza kumenya ibi bintu, ejo n'ejo bundi atazisanga yakoze amakosa, yubatse urugo rutagize icyo rushingiyeho, akazahura n'ikibazo gikomeye cyane mu buzima bwe. Murakoze, mukomeze mugire ibihe byiza. Ni ya channel yanyu mudahwema gukurikirana no kumva ibiganiro bya buri munsi, Love Time /P. Ciao ciao.